Muhawe ikaze nanone kuri uyu muyoboro wanyu, umuyoboro mukunda cyane, umuyoboro mukurikira muri benshi hano kuri channel yanyu Mr Scolaire Kizito. Mbaha ikaze kuri uyu munsi wa none, uyu munsi wa kabiri, tariki 23 Nzeri. Murabona ko kuri uyu munsi wa none tugiye kujya live mbereka uko isiganwa ry'amagare uko bihagaze. Aha turi ni muri BK Arena, ndetse iri siganwa ry'amagare, irushanwa rya UC, akaba ari irushanwa ryo muri uyu mwaka wa 2025, niho barajya batangirira. Ni irushanwa ryatangiye kare mu gitondo saa 2:45, kandi murabibona ko Umunyarwanda Patrick niwe wahise asohoka, niwe ubu kuri uyu munsi nonaha ubu tuvugana. Urabona ko Patrick afite abafana rwose, ashagawe n'abantu benshi cyane, ashagawe n'abantu baje kumureba. Uyu Munyarwanda wacu Patrick Cyusa, uyu Byusa rero, akaba ari umusore wantu ubona ko yakoze imyitozo, ubona ko arimo neza cyane, ubona ko kabisa afite imbaraga, ubona ko afite umuhate. Iri rushanwa ndetse akaba ari irushanwa ryaje hano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse akaba ari ibyishimo nk'Abanyarwanda muri rusange kumva ibihugu byose byo muri Afurika uko ari byinshi bigera muri 50 na bingahe haratoranyijwe igihugu cy'u Rwanda. Nk'uko mubibona, uyu ni umusore w'umunya Angola, niwe uhise akurikiraho. Uyu musore wo muri Angola, urabona ko ibyishimo ni byinshi cyane, nawe afite speed cyane. Patrick Byusa ubona ko arimo neza, ubona ko Patrick kabisa rwose, ubona ko ari umusore ufite umuhate, umusore ufite imbaraga, yakoze imyitozo mu maguru. Abanyarwanda tubashimira cyane. Mubona ko Abanyarwanda ni benshi cyane bitabiriye, baje gufana, baje kureba no guha amaso ndetse no gushyigikira Abanyarwanda bagenzi bacu. Uyu Byusa ubona ko kabisa arimo neza. Byusa umusore ufite imbaraga rwose, ubona ko yakoze akitozo mu maguru, ubona ko afite speed ya hatari. Twigarukira muri BK Arena mo rwagati BK Arena, aha tukaba turi kumwe n'umusore wo muri Nigeria. Uyu musore wo muri Nigeria ni umusore kabisa ubona ko afite ibintu byo kuba yiteguye. Bari kumubarira, baramubwira uti: "Genda fatiraho." Akaba ari gusohoka nawe ibyishimo. Abanyarwanda nk'uko mubibona ni byinshi, Abanyarwanda bishimye cyane. Ya, uyu Munyarwanda wacu Byusa nawe ubona ko kabisa akagare ari kukanyonga nk'aho kabisa yakaremewe, ubona ko yiturije, yipoweye, utuntu ari kudukora pole pole. Uri kubona ko ari gukora bucece kabisa, amaboko yayarambitse ku gare nk'uko muri kubibona, ananyonga akagare, ubona ko gafite speed cyane, ubona ko rwose hari icyizere cy'uko aba basore bacu b'Abanyarwanda bari gutanga icyizere cyinshi cyane. Patrick urimo neza cyane, uri kunyonga akagare nk'aho ari we kakorewe pe. Nk'uko mubibona rwose ni umusore umeze neza, umusore ufite imbaraga, akaba ari mu mujyi nyine akomeza, uri kubona ko ari kugenda ageze mu mujyi hagati, akomeza kunyonga. Twigarukire nanone muri BK Arena. BK Arena hano bari kumubarira uyu musore w'Umunyatanzania witwa Wasali. Wasali ni Umunyatanzania, akaba ari umusore wise kabisa ahagurukana imbaraga, abona ko igihugu cy'u Rwanda barateguye. Uri kubona ko rwose ubuyobozi bwacu burimo neza, umuhanda usa neza, uri kuyaga, ubona ko nk'uko duhora tubivuga rwose ni igihugu gitemba amata n'ubuki. Ubona ko hari igihugu byanga bikunze bano baturutse hirya no hino bahita bavuga uti: "Abantu basa neza gutya, imisozi myiza, ibiti, impumuro nziza." Hano ni Kigali, hafi yo ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Uri kubona ko imihanda rwose iri gusa neza, ni ahantu hari gusa neza cyane. Abanyarwanda rwose ubona ko barimo neza cyane. Nk'uko mubibona rero, mukaba mubona yuko. Igihugu cyacu twahawe n'Imana, twahawe na Rurema, ubona ko gikurura benshi, igihugu ubona ko kabisa ukihagera umwuka waho, umwuka mwiza, umwuka uhagera ukumva ko mu mubiri wawe pe hari ikiyongeyeho, ukabona ko rwose ibintu ari amahoro, ibintu ari umutekano. Irushanwa ryacu rero, nk'uko mubibona, uyu musore Pacifique Byusa rwose, umusore urimo neza, umusore w'Umunyarwanda, anyonga akagare agahata icyo bise ikiboko cyo mu kuguru pe. Uri kubona ko ari kukanyonga. Abanyarwanda bambaye imyambaro myiza rwose, ubona ko basa neza, ubona ko ari Abanyarwanda bagaragara neza. Uyu musore rwose uri kubona ko ari kuduha icyizere, bigaragare ko rwose byanga bikunze hari amahirwe menshi cyane y'uko iyi tsinzi tuyifite mu biganza, tuyibumbatiye neza. Imihanda iri gusa neza, imihanda igaragara neza rwose, ubona ko leta yari yiteguye rino rushanwa ry'amasiganwa y'amagare. Nk'uko mubibona, tugarutse muri BK Arena, tukaba turi kubarira uyu musore wacu uturuka mu gihugu cya Mali, umusore ufite imbaraga kabisa, ubona ko ahagurutse, ukabona ko yaje yiteguye, ubona ko afite imbaraga cyane. Ari kukanyonga rwose akagare, ukabona ko nawe awana ari kukarambika. Uyu musore wacu Pacifique Byusa rwose akaba ari mu mujyi rwagati, akaba hafi ya Sonatube, arimo anyonga akagare, akanyongana umwete pe, ubona ko rwose ibintu ari amahoro. Umujyi ukikijwe n'abaturage benshi cyane baturutse hirya no hino, baje gufana, baje kureba uko iri rushanwa cyangwa se iri siganwa ry'amagare rihagaze, baje gushyigikira umusore wacu, umusore wabo uyu Byusa Pacifique, ubona ko ari umusore rwose wariye umwitozo, hahandi anyonga akagare nawe ubwawe ugahita ubona ko rwose ibintu abirimo neza cyane. Muri BK Arena rero urabona ko rwose umwiteguro ni wose. Turi kubarira uyu musore uturuka mu gihugu cya Burkina Faso, ubona ko rwose nawe uyu musore wo muri Burkina Faso, ubona ko yariwe pe, yariwe, haguruka kabisa, ukabona yahugurukanye imbature y'imbaraga, ukabona ko ari umusore nyine udasanzwe. Abanyarwanda uri kubona ko rwose bijije, bari kurya show, imihanda bahakwiye, umutekano ni wose, ubona ko ibintu rwose biri kugenda neza, ibintu ubona ko ibintu ari amahoro nk'uko duhora tubibona, natwe ubwacu tukabona yuko nyine ibintu bigenda neza cyane. Ya, nkwibutsa ko nonaha ubu tuvugana turi mu masaha y'igicamunsi, dore yuko umujyi wa Kigali ubona ko ugaragara neza, amazu y'abaturage kabisa, urabona ko ikirere kigaragara neza cyane. Muri BK Arena rero tukaba turi kubarira uyu musore, tugiye kubarira uyu musore uturuka mu gihugu cya Angola, umusore ukiri muto akoze ikimenyetso cy'umusaraba avuga uti: "Data uri mu ijuru, unyiragize, undengere kabisa mbone itsinzi." Ubonye ko yabanje kwiragiza Imana rwose. Abasore baba bafite imyuka, abasore ba basore ubona ko kabisa bizereye mu Mana, bavuga uti: "Byose tubigezwaho nayo, tubeshejweho nayo, buri kimwe cyose wabona nuko tuba tugikesha Rurema Rugira." Ya, ubona ko rwose byanga bikunze hari icyizere. Ya, rero navuga ko mwakoze cyane kubana natwe kuri uyu munsi wa none.